kubwira abantu ko anwe yamaraso wakoreye imana ari gushyira amabanga rega yase kibihanze yose ntago ari byo ahubwo ari ahubwo ari satana ari kumukoresha mu bundi buryo mwe bwe mutazi bibiliya irambwira mu butumwa bwiza bwe sikwizo ko bwanditswe na Yohana ibicu 10 satani nta kindi cyamuzanye nukwiba kwica gusenya no kurimbura ari gukorera satani live huko na kuko kuvanga umuntu yanwe ya maraso sibyo ngo na ngo ndi mu bantu bayanweye si ubutumwa bwiza hari n'ikintu abantu bavanga bari kuburira abantu kugira ngo bihane ahubwo bari gutiza satani umurindi ubuze abantu badusetse bo muri sekira uzi ukuntu abantu bangana burizi ukuntu ba jihad bari buze kudutaramaho ahubwo sinzi nimba batarabivugaho ntabwo byabo baraza gukora space na Godfather na Godfather nande wundi wa wundi ba mu na Descartes ubutumwe badukase urumba kuma YouTube space ubu ngubu ikibuga cyicuritse uriya muhungu ubu ni ugiye kugerwaho none wewe mujya mubyita ngo ni gukora izina yageze uko ubwoba yakuyeho phone na ikuriyo yakuyeho phone mu vandi mwese na ikuriyo anasaba imana imutabare uko naho bigeze ase kuvuga ko yabeshya gase aza gusaba imbabazi ukuri tuzakumenya icyo nzi cyo mwisi nta muntu ujye ubeshya ngo biyobokane cyakora reka tubihe igihe igihe icyo igihe n'icyo kiri buze guhishura byose kiri buze kubihishura ibi bintu abantu barimo ariko sinemera ko njyewe ntago nemera ko ibi bintu ashobora kuba yarabipanze nange nge sinemera ko atabipanze yindi mira kubera ko ntigeze imbana nawe hariya hantu genda kugira amaso y'umubiri ngo amakuru kugira amakuru ku kinyabiziga uko gikora nuko giteye bivuze ko nyize kinyabiziga kugira amakuru muri Amerika ko visa zikorwa n'uburyo umuntu abona ibyangombwa bivuze ko nagiye muri Amerika umuntu ashaka kubikubwira akabimbwira nase sinabiganiriza umuntu akumba nagezeyo bivuga ko yari inkuru nawe ishobora kuba yaraganijwe n'umuntu ubuze ntidufite abantu bavuga ko barotora inzozi kandi basoma ibitabo by'abapfumu bakavuga ko ari impano bahawe kandi ari filozofiya yabo bikuriye mu nyandiko aho ngaho ho nanjye nshobora ko ibyo uvuga ni tubatunze ubuze ntidutunze abantu bafite impano baciririye mu ntoki agutunga urutoki gutya kumbuka gutunga urutoki arimo aranazuminga iyerekwa ari imyuka mibi none se mubaza akabazo kamwe reka nivugire ko nta satani wirwanya uvuga ngo hamwe mu hantu yari kuzira hariya ntago hari ntago aricyo mvuze utaza kumbeshyera ahubwo navuze ngewe ko ngo umunsi wamubabaje ko bagiye ngo kwa Minyoni bakabababaza ngo ko nawe ngo yari yarishyize ngo mu mana cyane ngira ngo iyo umuntu yishyize mu mana cyane ahubwo imana yamubohora ntiyatambwaho igitambo ahubwo uretse gato nimba yaratambwaho igitambo se reka tubyemere kuko byenda bibaho reka tunabyemere ko bamutanze ngira ngo bari kumutamba kubera ko ya devi umuhamagara n'ubutumwa bwiza bari kumutamba ko kubera ko yabakwepye akajya mu mana oya siko bikorwa yaza kuba barabikoze iyo umuntu yasuzuguye iziriya kondisiyo n'abatabizi babyumva hari umuntu abadayimoni bahaye amafaranga inzoka imuha amafaranga uzambwire muguhuze nawe ahubwo buhamye yari umukozi wo mu rugo inzoka imuha amafaranga inzoka ya shebuja umunsi umwe rero arayoragura nawe ava mu kazi aracika ajya kwicururiza azana umugore ataramubwiye ko inzoka ariyo yamuhaye ubutunzi umunsi umwe inzoka iza kureba umutungo wayo imuhanga ije kureba umutungo wayo umugore aratabaza atabaje shebuja ntabwo yari ahari w'inzoka inzoka barayica uko bayishe nta niko ubutunzi bwagiye barakena uwo mugabo akora ikiyedo bose we yakoreraga aramubwira ati nawe si gukorera ati rero witegure abashyitsi bagiye kuzaza ntimuzabasuzugure
ngira ngahubwo yapfa kuko yasuzuguye abashya abyindiza kondisiyo bamuhaye ntiyapfa kubera ko yagiye mu mana yaza kuba kujya mu mana n'ugukira yiza kujya mu mana arimo kwihana no kubabarira ko yamafaranga barayatwara nge ehe none ko batayatwaye arije wanga kuyasubiza yanga kuyasubiza gutese urabeye wanga ubundi kondisiyo ntago umva nkubwire ntago wanga gusubiza ibyo baguhaye ubundi ngo abantu bose bajyayo baba bavuga ngo namara kuricakira zahita yiviramo nukubeshya wajya kuva muri abantu bajya muri eliminate hari abantu bagurishije ubugingo bwabo banatanga ubuhamya ariko diriye ngiye nagurishije ubugingo bwanjye niba ahantu nawe wahumvishe wenda abantu baze no kudufasha gusobanura nahumbiza uyu mutipe Emmanuel ubwe avuga ko nyakwigendera bari bamaze kumuha ayo mafaranga arabacika bikaba ngombwa katangiye kuza gusenga Imana yihamya mu mutima ahamanyije n'umutima ubundi wabisaba ngo niyo uvuze Imana ubivuge ku munwa gusa uhamanye n'umutima wawe nayo mpamvu mwize nsengero ubona batagikoresha Kristo uzi ijambo bakoresha bakoresha Yesu Yesu arambwiye Imana irambwiye utwo tundo noneho ntago Kristo burya barikoresha Kristo ni izina rikomeye cyane kabihuza n'uyu mutipe uyu mutipe we yabacitse ati inde uyu nguye Emmanuel ngombwiranye ese ubundi we n'iki bari baramuhaye gifatika umuntu wari waragiye yo yarazwe bamuhaye iki gifatika nsubiza nico nyine ndi kwibaza umuntu wese yakibaza kuko nimba yarariyo bakaba basaba igikundiro n'amafaranga nta gikundiro yarafite kuko nitwigeze tumukunda cyangwa ngo tumumenye tubona ari umuntu nyinuzwe nta nubwo twigeze ubwe we tubona ari kugenda mu modoka yenze cyangwa ari kubaka amazu meza vuga huko kamenyekanye kubw'ibi bintu avuze cyangwa uyu mutipe ni intumwa aje kuyobya abantu cyano gutwika mu byihorere gutwika ntabwo twika ubusa bayakiriyo aba yakiriye akiri gukora na bari abantu gusambana naje gusanga abantu benshi bashobora gusambana atari kubera karengeso aho kari kubera imbaraga z'ibyishimo ubusambanye ibyo abantu bakunda kwigisha karande imivumo imitongerano biriya bintu byose no gusinda uziko ushobora gusengera umuntu ugasanga yifite abadayimoni bamunywa inzoga akanywa bavuga chopata to yabyeri akadandabirana ngabo ngabuzasanga namaraso abagera ku mubiri Imana n'amasengesho amaze kwizera Imana n'amasengesho biza gutuma kuzura uburakari twese kuzura uburakari sinzi ko yavuga kari bande gukoresha twe sinzi ari we nabande ego ibi bintu abantu benshi ntago bari kubivugaho rimwe ngira ngo nibyo nabanje kuguhamagara aho kugira ngo tubanze uriya rero Samu uramfasha mbere yuko tubyinjiramo tubanze dusenge urakoze mwami Yesu kuduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuvuge ubutumwa bose baza kureba iki kiganiro bibungure kandi buzure umwuka wera ntabwo kuhimbaza ahubwo izina rya rimanukire muri iki kiganiro kandi mwami ibitekerezo byose bipfuye by'imitima n'abananiwe abantu mwiki gihe bararushye ntibagishaka kuruhuka YouTube yabaye YouTube imitutu yabaye imitutu nsabi yabaye nsabi
abantu barananiwe mu mitwe abantu barasaze mu mutwe ntibakiyita ahubwo abantu babaye abasazi ndabasengeye imitima igiye kumva iki kiganiro kugira ngo yihagakiza ibyo tuvuga mwami byumva itorero ryawe mwuka wera abantu natwe amen amen yego mbo uko mbivugaho nicyo mbitekerezaho ndabivuga mu buryo bubiri cyangwa butatu uburyo bwa mbere ni yes uburyo bwa kabiri ni no ni yes or no nibyo cyangwa sibyo ubwo ndabitangaho igitekerezo cyanjye umuntu wese araza gushungura akuremo ibyiwe byamugirira umumaro mbivugiye iki samwe buriya mfite ikibazo gikomeye kibabaje cyane kinanteye umubabaro kikanantera agahinda yego icyo kibazo giteye gute ikibazo ni iki ikibazo mfite muri iki gihe cya none abantu benshi ntibashaka kumva ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana abantu bose barashaka kubwirwa ibintu biborohereza akayira karimuze gufasha abantu kujya mu kuzimu ukabarangire bakajyemo baroroherwa nubabwira ukuri bararemererwa ndabivuga gute kuki nshatse gukoresha amagambo ikintu cya mbere cyangwa icyiciro cya mbere ndakivuga icyiciro cya mbere mu bihe byashize YouTube turiho isigaye iriho abakozi b'Imana full isigaye iriho abakozi ba Satani full isigaye iriho n'abakozi bikorera ku giti cyabo full apana mwebwe mwebwe ni akazi mwize journalism cyangwa utangazamakuru ariko icyo mbivugiye birababaje biteye agahinda ibyo bintu yavuze kuko nibyo bibaho ariko yaba yabivuze ari mu mwuka igitangaza nuko ikinyoma gifite ibimenyetso gitsinda ukuri gufite ibimenyetso ikinyoma gifite ibimenyetso gitsinda ukuri kudafite ibimenyetso why not kubera icyo mbivuze mu bihe byashize mwagiye mwakira abantu nawe uri mu bantu babakira ukavuga ati mbwira imana yakubwiye ngo ugiye kubana na mamasiya mwabonye abantu bashyigikira uriya muhungu yego kugera no ku rwego abapasiteri bamwe bavuze ati mutikure mwasi oya ibyo kumubenure ni umuvugabutumwa bivuze ahubwo kubona umuntu ufite inshingano za gipastorari yagahanwe ariko akicarana n'ibande ryo mu buryo bw'umwuka kandi akaba azi ko ari ibande ariko kubera ukuri kw'inda kukarya ikinyoma k'inda kikaryama ku kwa nyako njya mbakunda ko nta buryo mujya muba mu ruhande rwacu kabone nubwo twaba turi inshuti wowe ubwawe urabizi neza ko ari kese twigeze duhuriramo njye nawe ndi mu nyaho umuntu mu gikari abantu barabifata ndamwana ibyo bintu bibishyira muri kamera warambwiye ngo ndabikoze icyo mbakundira muzi kuduha mikorofone na kamera kubwira ngo wambaye ubusa reka nkwambike ahubwo uratubwira ngo uwicaye nabi ababaza imbere ye ni cyo mutubwira ntubwira ngo izanye kuri iyi mihanda icara abantu
tubwira nahasanze rero ijambo rimwe nakunda kuri YouTube nakwi ijambo rivuga ngo isi ntakene wabigira kabiri makuru ijambo rimwe rikubwira ngo isi ni konso gutwaro imana izahabana agakiza bati mukozi w'imana uri mu mwuka wugize ukatekeri ya shakari ya mando baba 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 ati wi ati ni imana ivuze iyo hitiva Ezekiel acurika ikibuga ikibuga aragicurika ati Ezekiel uri mu mwuka Ezekiel cyano hehe oya Ezekiel ehe nibyo Ezekiel juste acurika ikibuga bati niwe mukozi w'imana haleluya haleluya zirazamuka batangira kubivuga mu cyaramya no mu kigiriki YouTube irakubita hasi icyo bamwe barakubwira ati ngire YouTube inyamanye byinda byo barabihaha ariko ikintu natangaje kirimo ntibituma umwuka ubicamo kutabagaragara yego umwuka ubicamo kino umwuka umeze utubwo ni umwuka utari mu nigi ubwiza bw'Imana butakuriho ukaba uri ikigenge kiri aho ngaho tu abantu barabizi n'ikinyarwanda nkurishije umutima w'inarigi ni umutima utagirwa inama ubu udatinya gukora iki yego nicyo nshaka kukubwira noneho rero ntumva ko ibyo bivuyeho YouTube imihanda ni twebwe tuyivite ba jihad babuze icyo bavuga n'abantuza n'aba Buriyane bose bakora koti bagakotinga ku barukore ndakubwira impamvu ndi gutoragura ibyo bintu byose abantu bose bararanganyije amaso satani yabazanye muri gospel kuki mbivuze abantu nibacunga neza bakagira amaso baraza gusanga gospel yari irimo abakozi ba satani kurenza bari muri sekere mw'iki kinyejana utubuye ati ndigisha imikate 12 kata amateka atakira ngo isaha atakira ngo ikostime kwa uri tongo tukagira ngo atunze inzu kumbate mu matongo mu mwuka mbivugiye iki reka ngere kuri topic uburaje none urambwiye ati pastor ngo yitwa nde Emmanuel Emmanuel waraje aravuga ati hari n'umuntu wamukoje ikiganiro arambwira ati n'umukozi w'Imana dire yigeze abivugaho nabivuze uko ibyo bintu bibaho yego ngira ngo gusa n'amabuye abana na Elise yego Elise nawe none urambwiye ati wowe ibintu byo gutamba ati y'umuntu ibintu yavuze nuko bibaho ariko ikibazo niko yabivuze mu gatwiko kubaka izina urabona aba yarakoranye na ziriya mbaraga navayo ariko se mugani reka twibaze ko yatubwiye ko abantu bakorana nabo hari igeze bumva ubuhamya bwa Diogene Diogene ni umushuti wanjye wo mu Bugesera waramwumvise uburyo yari kuvuga ati byotse jatse nabivuga mu bana w'Imana aravuga ati ni njye mwana w'Imana ngageze mu nzira avuga ati ibi bintu byose bitazabacanga reka mbereke inzira ni njye inzira ni nanjye kuri nanjye yariye hiti ku ma YouTube afata ikintu cyose akakigiranya n'Imana agera mu ntara akavuga ati ntari mu muryango wa Yuda yagera mu bana ati umwana w'Imana yariye hiti igihe kiza kugera arakizwa yego amaze gukizwa byarangiye abiritse ubu ngubu bavuga ukora akavuga atari igihe umuntu ashobora kumenyekana
atamenyekanishije imana kandi akamenyekanisha izina. Ni iyihe nyungu uyu mu Pastor Emmanuel yaba afite kuza kuvuga ibi bintu? Kirase tumbo mbere bingene nyuma. Tumbo mbere se uhano kuri byo kuri munsi inda abantu bayisize imbere. Kurenge hari umuntu ugishe. Uri kubitegura abana bipangana. Ntawe mvuze ni inshuti zanjye. Nta muntu muherutse kwicaza kuri kamera zanyu mukavuga ngo ni umushumba wo muri adeteri muri Imana yamwereka umufitizi mushya. Buriya se kuko uretse ko yapfuye mu mwuka ari intumbi igenda akeneye gusohoka kwari ukuri kw'Imana ni Imana yamweretse ari mu ijuru n'isi. Umuntu wambwiye ngo yase yamusanze ari kwinywera akantu icyayi k'abashumba. Ariko ibyo ngibyo abantu kubera ko batunzwe n'ikinyoma na niyo mpamvu kuri yo kuje batakumva bakunda kubeshya. None se comment yanditse sinzi icyo yavuze. Irize comment niyo jeri yaranyeretse yavuze ngo uyu mugabo Imana imushoboze kuvugisha ukuri kuko nge ibi Imana yabinyeretse mbere ko unyakwigendera Pastor Theogene yatambwe. Imana yabimweretse mbere arahamya neza ko uyu mugabo ibyo ari kuvuga ari ukuri akamusabira imbaraga zo kugira ngo Imana imucogose. None se uyu muntu hari hari abantu bari kumuhamagara benshi bakambaza ngo nge ntabwo nabanye nawe ikuzimu sinanazi n'inzira ijyayo sinanakeneye no kuzajyayo. Ego ni izina rya Yesu ahubwo Elize yabivuze ntanamwemera ni inshuti yanjye kuko barabatamba nanjye nkabyemera. Jeri uyu nguyu uri aha ngaha umunsi uriya mubyeyi ataha twahise dukorana ikiganiro. Icyo kiganiro cyateje polemike cyane mu bantu kandi nawe warabivuze ndamubwira nshingiye ku mpfu zipfa n'umpfu abakozi b'Imana bapfa. Uko mbibona mbona ari Satani umuriganije. Yego icyo kintu narakivuze bivuze ngo nemera ko abantu babatambaye ibitambo. Uremera ko nyakwigendera yatambwe? Oya, wivuga icyo navuze. Nemera ko abantu babatambaye ibitambo. Nuwerize kubivuga gutyo, nukazi ko abantu babatambaye ibitambo. Gusenga ukagira ihishuriro. Apana n'ibyo abademoni bakubwira, ukagira ihishuriro. Bose urebesheje amaso y'umwuka, kurwanya kwigendera waruvuga gute? Bo. Irondura imitima niyibizi. Nzi ko umuntu wese afite igare rye azapfa nkaba nzi neza ko n'umuntu wese agira uko azapfa. Aho yagiye si mazi nimba ari mu ijuru nimba ari mu kuzimu. Icyo kintu nanagivuze abantu nuko abantu benshi bakunda ikinyoma. Ntabwo imirimo izakujyana imirimo sizakora he? Imirimo ni imperekeza. Imirimo izaguherekeza? Yego. Buriya biriya bintu byose ujya ukora buretse manze mere kuri wowe. Biriya bintu byose ujya ukora bagasogi ba bande bundi ba Foboji na ba Dori Mbogo ba bandi bose biriya bintu ujya ukora na ba Kanyombyino nutongereho gukiranuka byose bizashya mbere kuri wowe. Ni ukuvuga ngo nkoze imirimo myiza sinkiranuke. Dufite abapasitori bamenyekanye mu ijuru batazi kandi iyi mihanda barayifashe. Ubwo nibo bakorana na babaje imiti bo bakorana na ya myuka rero yavugaga. Oya si ikibazo cyo kuba umuntu akorana n'imyuka. None se gino uyo tudateranije tugenda gute? Uwo tudateranije turacangura udakorera Imana bakorera Satani se tu ni ibintu bibiri. Nta bwami bwirwanya nta mana yirwanya nta Satani urwanya undi. Ese ntabwo umupasitori ashaka kumenyekana ubu nta pasitori dufite hano mu Rwanda bamenyekanye kubera ntabwo Satani ari umenyekanisha abantu kurenza Imana uretse umwanda Satani yashyize mu bantu. None kuki wihitinze cyane uwo abantu bakunze muvuga ko ari wari gukorera? Biterwa n'ibyo ari kwigisha n'ibimuzamuye. Iki none se ubu tugendeye kuri uyu wabuze? Reka tugendere kuri fact. Reka tugendere kuri reality. Nimba nk'uyu mupasiteri Emmanuel yaje akavuga ngo nyakwigendera yaratambwe yakoranaga ngo nabo ngabo yasobanuraga n'ibiki sinarindi kumwe nawe. Yego kabiri si twabanye. Yego gatatu hashize igihe kingana icyo abivuze byagenze bite? Abivuze ari uko ngo Imana imimwemereye kubera ko n'ubwa mbere aje kuri YouTube yarakiri icyo n'ubwa mbere. Ubu ngubu nibwo amenyekanye yarasangwa azaho. Yego
yavugaga iki nago uzabirebe nawe nawe urumunyamakuru ako nakazi kawe none si uyu muntu buko nimba yaravuga ngo nimba uvuze imirimo nyakwigendera ni yakoze ahubwo nakubwiye ko nakubwiye ko imirimo warumbwiye ngo umuntu ntagashobora kumenyekana ari Imana imumenyekanishije ndakubwira ngo biterwa nibyo umenyekanishije reka tujye kuri fact fact z'abantu zibamenyekanye uko bavuga ukuri uhugenda nje nakubwira uko ibana kuri nyakwigendera nje nakubwira uko kumbwira Rutayisire endese Antoine Rutayisire agira ukuri yego uje kumbwira basa tuje nyakwigendera yamenyekanye kubera ko yafashaga impfubyi abana bo kumuhanda naga ryo cyamumenyekanishije yamenyekanishijwe ko nubuhamya bwe bgaho yaciye bwo kumuhanda nubuzima bwa bw'uburyo bwa sarago yaciyemo n'imibereho ye bihura rero ubuhamya bujyana n'ibikorwa ubuhamya yaciyemo bijyana nuko yakoze ku mihanda akazajya abafasha nubuhamya umurimo w'Imana yakoraga umurimo w'Imana n'umurimo w'Imana nabwiye abantu ko nta muntu z'ibibiliya kuruta Satani Satana zibibiliya gusa yaya ubuse mukora imirimo kurenza abafarmasa mwebwe ubuse mukora imirimo kurenza abajezuiti ninde mu pastor wo mu Rwanda ukora imirimo kurenza bari Wayne na ba Nicki Minaj bakora ibiki se bakorera Imana bubaka ibitaro bafasha ibihugu ashobora kujya mu kigo akavuga ati aka karere ka Gasabo turimo kose abakene barimo ndabubakira inzu ariko amafaranga bayakora ntabwo tuzi ko bahembwa na Illuminatus Maikali Jesuiti Freemasons ntabwo tubizi si igitangaza ko umuntu yamenyekana ari pastoral afite core afite n'inshingano za gipastoro mu ijuru batamuzi bibiliya ibwa irambwira ngo bafite izina ryo kubaho ariko ni intumbi Laodikia bibiliya irabimbwira neza ikikwereka ko umuntu yamenyekanishijwe n'Imana nuko uko yari ameze agihamagarwa ari kakiri nuko abwiriza ubutumwa bwiza ntuzajya ubona abantu rero bameze nk'abansabi n'abametsuko uretse gato sicyo navuze ubukene bwo ni karande ituruka ku mubi ni karande ituruka ku mubi ntuzabona umuntu abwiriza ubutumwa bumeze nk'ubwa abansabi n'abametsuko ngo ni ubutumwa bwiza suko bumeze iyo abantu bavuga ubutumwa bwiza bararira my dear ntabwo ubutumwa bwiza bumera kureye no nta muntu uvuga ubutumwa bwiza ari kuvuga ubutumwa bwiza ngo abantu baseke ni ukuri ntawe ariko atire ntabwo wemera ko Imana igituma abantu ikoresha abantu njyewe sampurosa aba baza hano se bose bavuga ngo irantumye izivuga se si nyinshi bibiliya ubwayo imbwira ko Imana ari nyinshi ahubwo izi ukuri ni zingahe kabiri zibatuma bari gatatu zabatumye iki mu nzozi ehe zabatumye iki yatumye kurokora aba ubwoko bw'amaso Mwemaso ikibuga kiranyereye kinyerezwa niki kinyerezwa n'ibyaha buriye bajije gatabaze meshake ukamubaza uko yahanuraga mu gihe byakira n'uburyo ubuhanuzi bwa n'uburyo umuhanuzi avuga ukabihuza n'iki gihe yakubwira ko abantu bose bazi Imana yabatumye oya ariko hari ibintu byahindutse byahindutse giryari duhanura tujyanye n'iti ubushatse kumbwe kwa pastoro birwa bajugunyamo mushwara batera udutambaro ng'Imana ngikasenga amateka ngaya naye ngaya bose ari Imana yo mwijuru ibavugisha ikikubwira ko atari Imana ari mwijuru neza nuko batabwiriza abantu kwihana babwiriza iki abantu benshi mu nsengero no mu madini yego navuga ko bo uyanishije abantu babo navuga ko bororeye satani uyanishije abantu bazagaruka niyo mpamvu babeshya rero niyo mpamvu Yesu yigeza kundwa Yesu niye kunzwe Yesu yararwanijwe kuko yagira gukuri kwinshi kwari kuri n'inshuti za Yesu bibiliya ivuga ko nta tugera ikirenge mu cya data umuntu uvuga ukuri ntibamukunda akundwa na bakeya kuko abahishuriwe ni bake ariko uzareba igihogere urebe nawe insengero abantu benshi buzuyemo ufate insengero zifite ibihumbi by'abantu uzareba urebe ko ari ubutumwa bwiza bambaye ubusa ntaho batandukane nko kujya mu migina kujya mu migina no kujya mu nsengero ugiye gusenga akanya nk'iki gihe birangana none bagiye kureba iki yego bari mu nsengero bagiye kureba iki bari mu nsengero kuri business urakoze cyane none rero impamvu mbikubwiye kuyoboka idini ntabwo bivuze ko twayobotse umuntu
kuba abantu bayoboka idini umuntu akagira biblique ntibivuze ko bahamagawe na Yesu. None se ntushobora kuvuga ngo kubera ko reba n'ubu ngubu twe tujya gusenga tukavuga ngo tugiye kwa Gitwaza, tugiye kwa Rugamba, tugiye kwa Masasu, tugiye kwa Masengo no kwa Adiriye. Yego. Ubwo tuba dukurikiye ya mana yande ya Gitwaza. Ubwo bivuze ko abaye adasenga Imana yo mu ijuru yaba twese ariko none kutuyobya none siko byagakwiriye abamenyera kumbuto siko byagakwiriye kugenda oya uramutse Imana uramutse uvuze ngo Imana wenda n'urugero nkanye nkavuga ngo Imana ya mama wanje kuki uyitije se nuko uziki yawe idakora oya nibyo nuko nziki yo mama yasenze yamusubije kandi yavuwara nuko nyine uziki ya mama wari ikora yawe idakora oya nibyo ta niya twese nose kumujya muvuga ngo mana ya Danyeli na Isaka na Yakobo burya tuba tuyitije tuba twitije Imana ya Danyeli na ntacyo witije ya nyayo yego ntacyo witije ya nyayo ariko impamvu uvuga ngo Imana ya Petero nuko zikari Imana y'imbaraga Imana y'urukundo Imana y'ukuri Imana ifite ubushobozi urabyumva neza ni niyo mpamvu utavuze ngo mana yanjye mana yanjye iyawe ntubize yego na niyo mpamvu rero tuvuga ngo usinga ngo ngo Imana Gitwaza ngira akazi yego none rero mbivugiye kuri icyo warumbajije gutambwa igitambo barabatamba amadini arabatamba dufite insengero ahangaho utakicara ku ruhimbi mu Rwanda buretse gato intebe ritari kicaraho nde nyiri urusengero wenyine akaba ari wicara ku ruhimbi dufite udututi mu nsengero uzareba ikikwereka ko aba bantu bari muri tekinike arabwenge mu nsengero usigaye usangamo udututi dutatu tune akamushumba ako ku cyumweru nako mu masengesho ngo ni imirimbo ehe yahe ikikwereka amadini arimo ibyo bintu uzasanga insengero zimwe zirimo ikintu cyitwa amabendera ntabwo bikunda y'ibihugu biriya rero ni nyare ya leta yaho bishingikirije ikintu baryamye hari n'insengero zidafite umusaraba ntarwo mvuze da ntarwo biterwa n'imyemerere nanjye n'amambu navuze ko ntarwo mvuze uzajya nusanga ikimenyetso cy'umusaraba kandi ugasanga ababwiriza Yesu Kristo nk'umwami n'umugeza kandi umusaraba kubizera twebwe tuza akamaro kawo bino bintu byo gutamba njyewe nibyo bintu abantu benshi bagiriye ubwoba kubera nongeye kureka umbaze yego uyu muvandimwe Emmanuel nabonye Pastor Emmanuel yego nabonye yateje ikibazo n'abantu benshi kwibaza ibintu byinshi bari no kuvuga ngo ribu ni mukurekerane kuko ari kwigamba ko yishe umuntu mbo impamvu bari kuvuga ribu ni amarangamutima bitewe n'urukundo bakundaga uwo muntu yego bitewe n'ibyo ngibyo ariko bibaho bwo ku muntu yatambwa gusa nanone gusenga ntibabivuga barabikora nabatamba ibitambo ntago bavuga none se ubu nimba biri abintu avuga ari byo ubu ninde mu pasteur ukunzwe tuzongera kwizera turi yatubona umuntu wese ukunzwe tuvuga ati nawe yagiye bariho rwose bariho Imana ivita ikerega ikibitwereka n'ubutumwa bwiza ababwiriza ariko se ubonye umuntu ari kubwiriza mitutu na nsabe mwe nk'urugero simbinze nyirindekwe sinanamurwanyije sinanamwangishije abantu ariko uzarebe nk'uburayi bwose arabufite urakeka ko nawe ashobora kuba afite igikundiro kivayo abwiriza ubutumwa abwiriza mutazandega kuko mwe kijya akantu kose iyo ukavuze uhita ushyiramo ati turakurega icyaha cyo kwangisha iki umuntu abantu rubanda ingingo iyi itegeko rya Repubulika y'u Rwanda rivuga ko umuntu wangishije icyaro rubanda nako umuntu abandi ahanishwa ibi n'ibi niyo mpamvu tutakivuga kenshi ukuri abantu bari tutakivuga ukuri nuko basiga batakubwira wangishije abantu kandi uvuze ko akunzwe arakunzwe aha yakunzwe n'iki afite igikundi abwiriza abasambanye ngo bihane kubera amavuta rekada afite amavuta rekada Erinese nyirinde ko ari kuza ku rusengero rw'ukuntu haba hameze abantu baba bameze utya dusigaye tugira za suna sha have nkureka azatandukanya umuntu utatandukanya
na Majid Black Majid Black uretse kumva indirimbo yaririmbye yaravuze ngo basigaye banywa inzoga kuturusha ngo zarahenze urayize ngo abapagani ngo iki nimba ngo muri babi nimba abanyedini muri babe simbizi agira ibintu byinshi ajya yandika imirongo nkavuga nti uyu murongo kabisa ati ni ingingo rero mbivugiye icyo uzabatinya tatinya abantu tutacyanga gusaza mana akagira imyaka 60 ugasanga aracyituna ari kamwicupa sha pantaro agacupa agakote kameze gutya uzatinya se ariko gusa neza ntago ari bibi none se nge mvuze ko ari bibi wowe se usa nabi niyo mpamvu umushumba bagomba kuba yambaye ikote nasuna akagira nasuna ubundi akambara n'agacupa ubundi akambara n'ipantaro ntashyiremo amasogezi sibyo akaba asa n'ababahungu bo muri Darama Darama ntubazi se ujye bareba none ufata abavuga butumwa urebe ko abenshi tutameze nk'amayibose mwivuga butumwa niba bigisha kwambara neza none niba babitwigisha bari ababura babukuye bariyimitse n'ubwa Yesu Kristo niba abandi biha amatitire nyine bita abapotire n'abapotire urakoze cyane rero nicyo navuga naho rero mwene data abantu barabatamba sibyo uretse nibyo no mu Rwanda umwanya wo gutamba muziko ba data na mama babatezaga muri za Nyabingi bagacana umuriro wawurenga bakabakubatije mu mandwa zabo muziko imandwa yari umudayimoni wo mu muryango musaza mukuru baciriraga bakamusenga bakagira imandwa ryangombe ryabaringa urabizi ko ibyo bintu byabagaho uziko baterekeraga imizimu bakavuga ngo uziko batambaga bakavuga uziko ari abantu bajya kuruka ngo mera nkonjo ya nkonjo utazagukonjorera abana ngo bari gutsirika umudayimoni ngo w'ubukene agahereza imizimu ngo kugira ngo itazamwicishiriza abana inzara ibyo bintu byabagaho mu Rwanda ibintu by'amarozi no muri Afurika ibyo bintu ntabwo tugomba kubitinda abantu barabizi rero kuyimvuga ngo umuntu yatambwe igitambo ahubwo dore akantu karimo wa kintu unyihanganire gatakoresha ikintu mvuze umuntu w'Imana atambwa gute atambwa agiye mu ntege niko wagombaga kumbaza atambwa agiye mu ntege niko kandu ka danje karimo bigenda utere kugira ngo umuntu akandi kandu ko yavuze ko yishyize mu Mana akihata n'amasengesho we baje kumutamba biranga inde Theogene oyo apana oya uyu Emmanuel oya ndavuga wagiye mu masengesho cyane Theogene ko batanze miliyoni yaramaze kwakira miliyoni 100 nacyumvise reka agata ayaramaze kubacika asigaye asenga cyane bavuga ko yazize kwa Minyoni ari no mu bintu byamubabaje yanagiye kwa Apotre Minyoni twabyumvise yego agiye kwa Apotre Minyoni ngo bamubujije uranyumva ngo biri mu bintu byamubujije ibyo bintu kuko uretse kata kwa Minyoni ho nacyo nyine mvuze uracyeye we YouTube ibyiyi mihanda sinzi njye numva umuntu bivuga nimba ngarira ibyiyi mihanda Jihad ni kajya avuga ati ni mwicere mutera gate bubwe kandi mvugire ko na satani wirwanya uvuga ngo hamwe mu hantu yari kuzira hariya ntago hari ntago aricyo mvuze utaza kumbeshyera ahubwo navuze njyewe ko ngo umunsi wamubabaje ko bagiye ngo kwa Minyoni bakababaza ngo ko nawe ngo yari yarishyize ngo mu Mana cyane ngira ngo iyo umuntu yishyize mu Mana cyane ahubwo Imana yamubohora ntiyatambwaho igitambo ahubwo uretse gato nimba yaratambwaho igitambo se reka tubyemere kuko byenda bibaho reka tunabyemere ko bamutanze ngira ngo bari kumutamba kubera ko ya Devi umuhamagara n'ubutumwa bwiza bari kumutamba ko kubera ko yabakwetse akajya mu Mana oya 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 siko bikorwa yaza kuba barabikoze iyo umuntu yasuzuguye iziriya kondisiyo n'abatabizi babyumva hari umuntu abadayimoni bahaye amafaranga inzoka imuha amafaranga uzambwire muguhuze nawe ahubwo buhamye yari umukozi wo mu rugo inzoka imuha amafaranga inzoka ya shebuja umunsi umwe rero arayoragura nawe ava mu kazi aracika ajya kwicururiza
azana umugore ataramubwiye ko inzoka ariyo yamuhaye ubutunzi. Umunsi umwe inzoka iza kureba umutungo wayo imuhanga. Ije kureba umutungo wayo, umugore aratabaza. Atabaje shebuja ntago yari ari w'inzoka. Inzoka barayica. Uko bayishe nani ko ubutunzi bwagiye. Barakena uwo mugabo akorekiye do. Bose wa yakoreraga aramubwira ati nawe sikukorera. Ati rero witegure abashyitsi bagiye kuzaza. Ntimuzabasuzugure. Ngira ngo ahubwo yapfa kuko yasuzuguye abyendeza kondisiyo bamuhaye ntiyapfa kubera ko yagiye mu mana. Yaza kuba kuko kujya mu mana ni ugukira. Yaza kujya mu mana harimo kwihana no kubabarirwa. Kuko y'amafaranga barayatwara. Nge ehe none ko batayatwaye. Ari igihe wanga kuyasubiza. Yanga kuyasubiza gutese urabeye. Wanga ubundi kondisiyo ntago umva nkubwire ntago wanga gusubiza ibyo baguhaye ubundi ngo abantu bose bajyayo baba bavuga ngo namara kuricakira zahita yiviramo ni ukubeshya wajya kuva muri abantu bajya muri eliminate hari abantu bagurishije ubugingo bwabo banatanga ubuhamya ariko diriye ngiye nagurishije ubugingo bwanjye umva nimba ahantu nawe wahumvisha wenda abantu baze no kudufasha gusobanura nahumbiza uyu mutipe Emmanuel ubwe avuga ko nyakwigendera bari bamaze kumuha ayo mafaranga arabacika bikaba ngombwa ko atangiye kuza gusenga Imana yihamya mu mutima ahamanyije n'umutima ubundi yabisaba ngo niyuvuze Imana ubivuge ku munwa gusa ahamanyije n'umutima wawe ni nayo mpamvu mwize nsengero ubona batagikoresha Kristo uzi ijambo bakoresha bakoresha Yesu Yes arambwiye Imana irambwiye utwo tundo noneho ntago Kristo burya barikoresha Kristo ni izina rikomeye cyane kabihuza n'uyu mutipe uyu mutipe we yabacitse ati inde uyu nguye Emmanuel ngombwira ni ubundi we niki bari baramuhaye gifatika umuntu wari waragiyeyo yarazwe bamuhaye iki gifatika nsubiza nicyo nyine ndi kwibaza umuntu wese yakibaza kuko nimba yarariyo bakaba basaba igikundiro n'amafaranga nta gikundiro yarafite kuko nitwigeze tumukunda cyangwa ngo tumumenye tubona ari umuntu nyinuzwe nta nubwo twigeze ubwe we tubona ari kugenda mu modoka yenze cyangwa ari kubaka amazu meza vuga huko kamenyekanye kubw'ibi bintu avuze cyangwa uyu mutipe ni intumwa aje kuyobya abantu cyano gutwika mu byihorere gutwika na gutwika ubusaba yakiriyo aba yakiriye akiri gukorana bari abaga uri yase reka reka naga bakorana ariko banakorana mu bundi buryo barakorana kubera ko atari kuvuga ukuri ko ijambo ry'Imana barakorana kuko umuntu wese utavuga ukuri kwa Kristo ngavuga ubutumwa bwiza barakorana nyine ni ukuvuga ngo Emmanuel rero abantu bamwirinda ahubwo ashaka kujyana abandi kujya yajyana abandi kuzi ntago mvuga ngo bamwirinda ahubwo buriya samu muri abana beza ariko muri nabana babi abanyamakuru namwe mujya mudukoresha amakosa mukatuvugisha n'amangambure ushobora gusanga aricuranye n'umutipe kavuga ati ni gute nge nakuze izina baramubwira ati zamukire umwe yazamukiye kuri mama Asiye avuga ko agiye kumurongora nawe zamukira kumutware uzamura urupfu rwe niyo mpamvu n'abantu bavuga ko bari kubashinyagurira si kure y'ukuri ese gushinyagura si icyaha ni bibi ribu ibi bintu nibihanira nyine ntago bari kure y'ukuri nibyo nenda kukubwira ntago bari kure y'ukuri ibyo bavuga ni ukuri kuzuye ijana ku ijana ahubwo nabo turebe ni izihe ntego ziri kubibatera ni ishyaka z'ubutumwa bwiza ryo gutabaza ribo cyangwa ni amarangamutima y'uko nyine bakundaga umukozi w'Imana uyu munyarwanda ni ijisho rya mugenzi we yego ako kantu niko kuko ari ijisho rya mugenzi we ari ngombwa ko mama asenga ari we ugomba kugira oya wabene ntazaje no mwiyimyanda hoya yakabaye yarabigiyemo na kera ntaka yarageze oya araku afite abajyana Amerika afite abajyanama n'itoro rya Pentecote n'imyanda hari ibintu mwebwe mwumva ko byacitse kuri ibi bitacitse uko biriya si byo bikomeye mu bintu by'umubayeho ntanugenabyo byoroshye mu bizamubaho azahura n'ibirinzi abantu barabeshya nanjye ubwanjye bajya bambeshyira bakampimbira batampimbira mu kanya mu gikanya no mvuga ngo iki
mukanye se ndikuvuga ngo kuntu bavuze ko naguze inzu amina 45 eh ahubwo Felicitasi ngira ni kibanza ngira nazabeye Felicitasiyo kareka na Felicitasiyo mbonye nanzu ngira uyu muvuga butumwa n'umukira n'abantu mwe ndivugishije iki adatwika ndivugiye ko abantu bahimbira abandi ariko nyamara muri karitsi mu mishi yashize sinarindi gutambuka namwe kuri YouTube abantu barabimbazaga kagane nanzu ngira ahubwo nuko nkodesha kubera ko abantu benshi buretse kwa data hari nk'amazu menshi siko mujya muvuga ariyo ariko nayo intanga y'Imana izayado kandi kibanza ngira ntacyo rwose samwe Imana ikiguye n'umunani narahuguje nishyura inzu mvuga ubutumwa mu muhanda mujye muri kigipi n'umunani gera ndo bari kuvuga ngo ufite inzu ya 45 bavuga ko naguze n'ikibanza cya 15 ko naguze n'inzu ya 45 bakavuga ko nakize Adria yo sinamenshi ku murimo w'Imana ukora yo ngaho ariko ariko sha umuntu utagira nibumbi 200 aragira miliyoni 100 cyeka ko abantu bari kuvuga ibyo nyiryo bari batari kugusurira ibintu byiza ahubwo ari nige baba bari kuntera umwako wiki wiki urashaka ko bazaya bavuga ko watinda haye bazaje bavuga ibyo nkora bakavuga ibyo ntazi icyo mbikubwiriye abantu bahimbira abandi bahimbira abandi bakakubishyira kandi nawe ubwo tuvuganye ijambo akakanya nge nawe turi babiri siko ryagera kuri jere nta nuge nako ryagera kuri niba ryahinduye uturemanye ijambo witwa nyakwigendera bita Seba nani niwe waririmbye ururimi rutwaye inkuru mbarirano akarimi kabigasemera gasaye buriya mwene data inkuru ishobora gutuba cyangwa ukayikuririza yego akayikuririza mbivugiye iki ntibayitubi uzi umuntu wayitubuye yatubuwe ngo njye wiyanjye yatubuwe n'abantu hako nimutse sinababwira n'abasengeri wawe bakambaza ati se ndishyura ngahe ahantu haba gute uko ntabagiriye muri ze detail ibyo bintu abantu bakavuga ibyo batazi mbivugiye iki mbivugiye uyu mubyeyi n'uyu mugabo bashobora kumubeshyera ahubwo uyu mugabo n'uyu mupastoro yitonde na nkugire n'inama muri kamera kakanya ushatse wamugira inama akareka kuvuga ibi bintu akarekeraho kuko duvita abantu bari kurema duvita abantu bari kuvuga bikaba moshereza mi none sadiriye wati ibi bintu uyu muntu ari kuvuga byarapanzwe ira story yose wayipanga ibyo nje iyo bigeze hano ariko ururimi uraruzi kunywa amaraso umwanditsi w'imigani uzi ukuntu yavuze yaravuze ngo ukunda ururimi wese azatungwa n'icyo rumuzaniye Yakobo yavuze ngo ni akanyama gatoya kaba hagati y'umunwa ngo ariko ngo kagira ngo ubumara burushuru ubusagwe kubwira abantu ko anyweye amaraso wakoreye Imana ari gushyira amabanga rega yaseke ibihanze yose ntago ari byo ahubwo ari satani ari kumukoresha mu bundi buryo mwebwe mutazi bibiliya irambwira mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana ibice 10 satani nta kindi cyamuzanye ni ukwiba kwica gusenya no kurimbura ari gukorera satani live ahubwo na kuko kuvuga ngo umuntu yanyweye amaraso sibyo ngo ndi mu bantu bayanyweye si ubutumwa bwiza hari n'ikintu abantu bavuga ngo bari kuburira abantu kugira ngo bihane ahubwo bari gutiza satani umurindi ubuze abantu badusetse bo muri sekira uzi ukuntu abantu bangana buriza ukuntu ba jihadi bari buze kudutaramaho ahubwo sinzi nimba batarabivugaho baraza gukora space na Godfather na Godfather nande wundi wa wundi ba na Decat ubutumwe badukase urumva kuma YouTube space ubu ngubu space ibu kibuga kicuritsa uriya muhungu ubu ni ugiye kugerwaho none wewe mujya mubyita ngo ni gukora izina yageze ukubwoba yakuye ufuni na ikuriho yakuye ufuni muvandimwe yaje na ikuriho anasaba Imana imutabare uko naho bigeze aze kuvuga ko yabeshya gase aza gusaba imbabazi ukuri tuzakumenya icyo nzi cyo mwisi nta muntu ujye ubeshya ngo biyobokane cyakora reka tubihe igihe igihe nicyo kiri buze guhishura byose kiri buze kubihishura ibi bintu abantu barimo ariko sinemera ko njyewe
njewe ntago nemera ko ibi bintu ashobora kuba yarabipanze nange nge sinemera ko atabipanze yende nemera kubera ko ntigeze imbana nawe hari ahantu genda kugira amaso y'umubiri ngo amakuru kugira amakuru ku kinyabizi guko gikora nuko giteye bivuze ko ngeze ikinyabiziga kugira amakuru muri Amerika ko visa zikorwa n'uburyo umuntu abone ibyangombwa bivuze ko nagiye muri Amerika umuntu ashaka kubikubwira akabimbwira n'ese sinabiganiriza umuntu akumba nagezeyo bivuge ko yari inkuru nawe ashaka kuba yaraganijwe n'umuntu ubuze n'udufite abantu bavuga ko barotora inzozi kandi basoma ibitabo by'abapfumu bakavuga ko ari impano bahawe kandi ari filosofiya ubikuriye mu nyandiko aho ngaho ho nanjye nshobora ko ibyo uvuga nibyo ntitubatunze ubuze n'udutunze abantu bafite impano baciririye mu ntoki agutungura urutoki gutya kumbuka gutungura urutoki arimo aranazuminga iyerekwa ari imyuka mibi none se nkubaza akabazo kamwe nimba byoroshye se igitangaza ko yabirepeta yego tuzanga tuzanye abantu abatipe bakaburepeta neza bugacya akabuhindura yego akavuga ko imana yandu n'indi mi byose babisubiramo yego akwa umva sa aho niho ari buze gushyira imbaraga sibyo naho uriya we ndahitirimo ibibazo ngo satani ajya mutumaho abantu bakaza kumubwira satani kuki adatumwa n'imana kandi we wari shebuja Je suis un peu plus de temps. Mbari bagitwaza bavuge mbari banyirinde kwa bavuge mbari baminyona bavuge mbari badiriya bavuge noneho tubamenye none avuga ati ni imana igwagurukije naho naracyatwikiriye ikinyoma yanze kubavuga ngari gukorera imana gutes kandi agira munsi y'ukuri yego ngira ngo adiriye avuze byiza avuze n'ibitekerezo bizima adiriye Yego adire urakoze imana igihe umugisha cyane abantu bakomeze basenge imana iracyari aracyara abakozi b'imana ibintu bizaje babakeneye abayo butumwa bwiza umusaruzi na upininze hagati munsi muri kuri comment link yawo nayisizeho ibyo ari byo byose nujye umaze kureba abantu bavuye kuzimu ariko wirukanyira hariya uhita wirukanyira hariya usengane na diriye kugira ngo abazimu bapfe mu izina rya Yesu niyo mpamvu abantu mutakizera mutagikunda Imana shaka twabakuyemo Imana turayibazinura Imana neza muri gospel harimo abakozi ba Satani kurenza muri sengera mwiki mu Rwanda ibyandi nabyo asante sana diriye Imana iguhe umugisha murakoze cyane Jere nako twese